inshuti bakunzi ba minisita joyin damumeze mute nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru buri uko bwije n'uko bukeye ubasha kuba wagendana natwe ubashe kuba wakorana natwe buri saa n'umunota ndetse kugeza kuri izi saa aho ibintu bikomeje kugenda bihinduka ikirere kibi mu gihugu cya Congo ni mu gihe kandi ibingibi bikomeje kugenda biba nzamba cyangwa se nzamba ni mu gihe kandi ibingibi byagiye bigaragara mu ishusho mbi mu isuri itari nziza cyane nakubwiza ukur wo utarakura ibyo tukubwiye scynaukan kri kakazugera waba uri mu gihombo gikomeye cyane reka amakuru yacu duse nkaho ya tuyatangira mu gihugu cya kongo kubumutekao wri mukeya ndetsekugezahom e, makumyabiri na gatatu ikomeje kugenda yandikira perezida gisekedi ko habaho ubwumvikane ndetse gisekedi akaruca akarumira ndetse akavuga ko byanze bikunze ngo aza rae n'ubwumvikane nawe azakoreshwa ikibazo ndetse hazakoreshwa ikisubizo cy'amasaso gusa ni gibi n'ibintu byaje bitangazwa hirya no hino kugeza aho igihugu gikomeje kugenda gihura n'imbogamizi zikomeye cyane n'ubukene bukomeye cyane ndetse aho kugeza kuri izisaha perezida gisekedi akomeje kugenda ashonjesha abaturage ba kongo kandi nta kintu babuze ni mu gihe kandi abaturage ba kongo bakora utuntu tw'ubuhinzi ndetse kugira ngo babashe kuba babaho ndetse n'umuryango wabo asigaye ingabo za farigese zigakora ubusawuzi zigakora ubusawuzi butari bwiza cyane bakabasha kuba babahohotera mu buryo bunyuranyije basha kugendana natwe kugira ngo umenye amakuru meza cyane yizewe mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi kugeza kuri izi saha ibintu bikomeje kugenda bibagterera nzamba cyangwa se akarushyanzamba ni mugihe kandi bigi byagiye bigaragara mu mpamvu itari nziza cyane ndetse kugeza kuriiz saha aho amahanga akomeje kugenda avuga ko perezida gisekedi imyanzuro yaje gufatigwa yayubahirije igihe cy'umunsi umwe cyangwa se misi ibiri ubwo niigihe kitari gitoya ariko nibyageze aha ntibyarenze iminsi ingahe ari uko ahise avuga ko atakwemera imyubahirize hagati y'umutwe wa m makumyabiri na gatatu ndetse n'igisirikare cya faride se reka tunyarukire kuri izi za wazihendo zikomeje kugenda zihotera abaturage bazira ubusa bazira baremwe kandi bingibi bikaba biri kugenda bitangazwa hirya no hino ndetse kugeza kuri izi saha aho amahanga ari kuvuga ko president gisekedi adafatiwe imyanzuro hakiri kare ko afite kuzaba gwaserera ndetse n'imirwano itari myiza basha kugendana natwe buri uko bwije n'uko bukeye mu mbaraga zanyu mu bushobozi bwanyu ndetse ubashe kudusapotinga yuko tukuba duhari ntabwo ari ku bubasha bwacu ni ku kubw'imbaragazanyo bakunze ba minisita joyinda kimwe nk'uko dusanzwe ducisha amakuru kuri minisita joyinda tivi dore ko akaryoshye ko kadahora mu itama ubasha kuba wagendana natwe buri uko bwije n'uko bukeye mu nzira nziza n'ububasha bwanyu bwiza asigaye tubashe kuba twanyarukira mu gihugu cya kongo muri za kicanga na za rumangabo ndetse na za bunagana aho hari kuvugwa ko byanze bikunze umutekano wawo ari hafi ya nawo uhereye nko ku gihugu cya uganda ndetse na kongo aho ukugeza kuri izi saha bitari kurebana neza reka dukeshe ikinyamakuru gisanzwe cyandika ndetse aho cyaje gutangaza ko igisirikare cya uganda ngo cyari gifite fi umugambi wo kuba cyarindimura adf ariko abiza kuba ngombwa ko abaza kuyobera ku mute ko ku mutwe wa faridisi ibingibi rero perezida gisikedi bikaba byaramubabaje ndetse akavuga ko uganda nta rukundo igira reka tunyaruke mu gihugu cya burundu ndayishimiye evarisi dukomeje kugenda yitwara nabi ndetse akaba ari kuvuga ko byanze bikunze ngo afite kuba yahangana n'iki gihugu cy'u rwanda mu buryo busesuye ni mu gihe kandi ubwo yatangiye kugenda abishyira ko iki gihugu cyagifasha reditabara nayo igahakana yivuye inyuma ari nayo mpamvu bavuze ko byanze bikunze ngo hari imitwe ingahe ifashwa n'igihugu cya uganda ndetse n'icy'u rwanda reka tubashe kuba twanyarukira aha ngahazabonaana n'ubundi ubwo ibiribwa ndetse n'ibindi byose biri kugenda bizamuka ndetse bikagenda byurizwa buri uko bwije n'uko bukeye bikaba bikugenda byangiriza abaturage ndetse abaturage nabo bahohoterwa mu buryo butari bwiza cyane kandi biturutse kuri perezida kisekedi ndetse akavuga ko umuntu wese uvuga ururimi rw'ikinyawanda kwagomba agomba kuzava mu gihugu cya kongo gahunda akabasha kuba yakwerekeza ku butaka bwe kandi wibuke ko byanze bikunze ibi ngisi ubwa mbere bibaye na joseph kabira ubwo yayoboraga igihugu cya kongo nawe wari yatangiye kuzana amarangamutima ameze ucyo ni bwacye kabiri yongeye kuyobora kongo nubwo ubwo mu perezida wese ajya ashaka kugira ngo abashe kuba yavuganira emu yamara kufata igihugu asigagunda akabasha kuba yabe akabasha kuba yagana ku rundi ruhande a rutari rwiza cyane kuri emu nizere ko kandi nyuma y'ibi bibazo byose ndetse n'ibisubizo byose bigiye gushakigwa umu ndetse bigashakirwa ingamba zitari nziza cyane ndetse n'abandi bazifatira ingamba atari e mu makumyabiri na gatatu ndetse n'abambari be basanzwe bungirije uyu mutwe wa emu mu bakorone babashije kuba basimbuza bariya bapfuye usibye umwe uri mu bitaro bakaba uri mu bitaro ari ibahate ni uko undi kastoro yaba yarashimbujwe undi mu koronere ariko ibi byose bikaba bitaravugwa cyangwa se bitangazwa ibi rero byagiye bigaragaza ishusho itari nziza cyane kugezana n'izi saha aho bikomeje kugenda biba agatereranzamba ubasha kugendana natwe buri uko bwije n'uko bukeye we kugira ngo urebe ko natwe dushoboye kandi namwe nzi ko mushoboye reka tubashe kuba twanyarukira mu gihugu cya Burundi aho abajombura bakomeje kugenda bavuga ko abaturage bamwe na bamwe nabo basanzwe bari mu gihugu cy'u Burundi baturutse mu gihugu cy'u rwanda ko bagomba gusubizwayo cyangwa se byanabana ngombwa bagatabwa muri yombi ibi byose byagiye bisohoka hirya no hino ndetse bikagenda bigaragaza ishusho itari nziza cyane ndetse aho ndayishimiye bari kudakomeza kugenda yifatanya na perezida Gisekedi gisirikadi ciyiramba ntabwo twabageze amakuru twiringagize ibibazo byagiye bivugwa muri kiriya gihe cy'amatora nubwo hashyije igihe ariko haje kumenyekana ibanga rikomeye cyane ndetse iri banga rikaba rije gusohorwa mu buryo bwihuse iri banga ntarindi nubwo perezida Gisekedi yatanze amafaranga menshi cyane atabaho kugira ngo habeho uburiganya budasanzwe kugira ngo abashe kuba yakwegukana amato amajwi yaturutse mu matora reka tubabwire ko mwebwe nta kindi musabwa usibye gukora sabone cyangwa se sabuswaye burayike shyira komenti utibajya gukanda kuri ka kazogera nta wundi wabagezaga amakuru ni misita joyinda kimwe nk'uko amakuru dusanzwe tuyacisha kuri misita joyinda tivi reka tubabwire ko tunasoza reka tubabwire ko ibintu bizindukiye mu mujyi wa goma ari ibintu biteye agahinda n'akababaro ariko ibi ngibi byose emu makumyabiri na gatatu ikaba ibashije kuba yakwigobotora ibi bigeragezo yari igiye guhura nabyo bidasanzwe reka mukuru yacu tuyasohoreze hano murakoze